Ah, none se ko aya masaha urabizi nari nye gushaka. Oya, buriya reka kumva mbaciye umugore wanjye, ariko ntabwo byumva. Eh? Nibwo mbaciye inyuma umugore wanjye, mba mpangayitse. Emuka, njye narakwiyamye kuzana umugore wawe mu biganiro. Umugore wawe nk'ubu ngubu umuze. Ibyo ntabwo nabikubujije. Umugore waje aha ngaho utaka kanya. Oya, umugore wanjye we ntukamuvuge nabi. Ibyo twaba twakoze twose, urabizi ko mfite umugore kandi mukunda, niyo mpamvu nabanye nawe. Ibyaba ibyo ari byo byose, amafuti yanjye ari yose, ibyo nkora ibyo ari byo byose. None se mu aka kanya urirengagije? Njye narakwiyamye kuzana umugore wawe mu biganiro Oya, byanjye nawe. utazongera kumvugira umugore nabi, please. Ukamwimisha nkaza ukanyereka ko nta cyabaye. Buri munsi, buri munsi ndabona ko wagira ngo hari ikintu uzi ariko ukabimisha. Babe, uri umugabo wanjye. Nta mugabo. No. Nta soni. Ubwo rero ubonye ibyo uza kumbwira. Ese uko nari ndimo ndashaka kugira ngo nkubwize ukuri ubimenye, ni gutya wahita unkubita uri inshuti yanjye? Ariko tesika, nkubaze, umutwe wawe ubundi urakora neza mbese? Umutwe wanjye. Urarebye usanga ufitiye urukundo, impuhwe nyinshi inshuti yanjye, uje kumwe ngo mbonye chéri wawe ari kumwe n'undi mukobwa. None Mba nkubwire, iyo chéri, mbiceceka. Kurugutura wumve, sibyo? Ndakumva. Emuke ndamukunda, ikindi ndamwizera. Ibyo uza kumbwira ni nka kwa kundi ushaka kuvomera mu gitete amazi ameneka, sibyo? Ujye ukontorora Ubundi uri ubwenge bwawe. mukobwa nyabaki? Umukobwa baca inyuma bakabireba, akabimenya neza, akabyihorera. Wowe mama se, uri mama, uri murumuna wanjye, ku buryo ufitiye impuhwe ukumva uje kumbwira nk'inkuru nyine, uje kunkura mu mazi abira. Umva nkubwire rero, sibyo? Ikindi gihe nujya ubibona ukabibonesha amaso yawe, byaba ari byo cyangwa atari byo, ujye umenya ko nabyitayeho, ujye ubigumana kugeza igihe njye nzabyibonera. Kandi ndabizi neza ko uba uri kuza kunteranya nawe muke, sibyo? Okay, nta Abakobwa kibazo. ndabazi, chéri. Nta kibazo. Mugirana amashyari, ubu bumva byakubangamira ko Wowe ufite cunga. boyfriend. Cunga. Ncunga se? Uzabibona. Ncunga iki? Cunga, uzabibona. Ahubwo wowe cunga umunwa wawe uvuga ibyo utabonye. Reka nkubwire, niyo nzasanga bari mu muhanda bari Tesi, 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 uri inshuti yanjye, ndakubaha, ndagukunda, sibyo? Tube inshuti, ariko nibigera kuri boyfriend wanjye, kinwa yako, ujye uceceka, sibyo? Ndabyumva. Tube inshuti mu bindi bintu, nibigera ku nama za boyfriend wanjye, ko ngomba kumutwara, ko ngomba gukundana no gutandukana nawe, ntabwo bikureba. Turumvikanye? Niwivanga rero mu rukundo rwanjye nawe muke, bizanjyanye nawe dutandukanye tutakiri inshuti. Kandi kubera iki? Umunwa wawe. Ujye ungira inama mu bundi buzima bwanjye busanzwe, ariko nugera kuri boyfriend wanjye icecekere, kuko ntabwo nakugishije inama njya gukundana nawe. Yego, n'ubu rero ntabwo ndi kukugisha inama yo gukomeza gukundana nawe ngo ari kunca inyuma cyangwa ntari kunca inyuma. Ubu boyfriend wawe ahantu ari, uri kumubona? Nta kibazo, reka tubyihorere. It's fine if you say so, ko ariko ubishaka ko bizagenda. Yeah. Wowe gusa nyine bucunga, uzabibona, uzabona kuko ibintu nakubwiraga byari bimakinga sense. Chéri wanjye, uzi yuko urukundo ntabwo aricyo kibanza. Ujya kwemera urukundo kubera ko wizera umuntu, sibyo? So Ubu ndamwizera. Emukura mwizera? Yeah, 100% ndamwizera. Niba rero kandi ibyo umbwira ari byo, sibyo? Wivunike ushaka ko njye nawe twiteranye. Rindira, ubwo igihe nikigera njye nzabyibonera. Ariko kano kanya wikitambika hagati y'abantu babiri bakundana, kuko wowe ushaka kumbwira ibintu nkamubabarira, n'ibyo aba ari byo, njye nawe tugasigara turi abanzi. So njye nawe turi inshuti idafite aho ishingiye kuri mbwe. Si ibyo byakugenzaga byonyine? Byari ibyo ngibyo, byari ibyo. So ubwo njyewe nari mfite n'ubundi bintu ngiyemo, tuzasubira. Bagenda. Bambwire ikibazo cyawe, uhora ubimbwira just buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi. Neza, njye ndeka kukubwira, reka mba nabibonye. Noneho wagira ngo muri uyu mudugudu uri nk'umukuru w'isibo. Cyangwa w'umudugudu. Bigura inshuti yanjye se? Ntabwo ubyemera ko uri inshuti yanjye? Noneho ugenda unekera. Oya, ufite umugabo mwiza pe, twese turabizi. Ufite umugabo mwiza, ariko ikibi cye ahora mu bakobwa. Ariko umugabo wanjye yaragowe. Icyo nibaza, ni mwe mu mutereta cyangwa nibo batereta? Urakoze kuvuga ngo ni mwe nkaho wagira ngo ndimo. Ntabwo ndimo, ariko amakuru Erega mfite. Tesi ntabwo ari umukobwa mubi. Ntuzi kuki bataguteta agatereta abantu? Aha mba mbona wagira ngo sindi type ye. Gusa nyine amakuru mfite pe, aha. Arya ibyana. Arya ibyana noneho Byiza se abagore, basi, cyangwa nca inyuma no ku bantu abakobwa, badashinga. inkumi, ukuzi, ariko ikizwi igitsina gore. Nanjye naherekeje abandi, ubwo nyine Umva. narashatse. Ariko mbona nyine utari interested. Rega iyo ntarabona ikintu chéri wanjye, kereka mwifatiye gutyo. Shaka uzamufata se, ntabwo ari kera, gusa nyine uzamufata da. Ahubwo njyewe mba nshaka Twigendere, kumenya tujye nyine gutera. reaction uzagira. Shate se, even you, hagize umuntu uza akambwira ngo ibi n'ibi n'ibi n'ibi, ntabwo nyine nabyumva nk'uko wowe uri kubimbwira. Nyine ngomba kubanza gushaka amakuru ahagije nkabona. Yagiye ariko ayo masaha. Ya, none se ko aya masaha urabizi nari nye gushaka. Oya, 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 reka kuvuga ko mbaciye umugore wanjye, ariko ntabwo nabikunda. Eh? Niba mbaciye umugore wanjye mpangayitse. Emuka, njye narakwiyamye kuzana umugore wawe mu biganiro. Umugore wawe nk'ubu ngubu umuza, ibyo ntabwo nabikubujije. Umugore waje aha ngaho utaka kanya. Oya, umugore wanjye we ntukamuvuge nabi. Ibyo twaba twakoze twose, urabizi ko mfite umugore kandi mukunda, niyo mpamvu nabanye nawe. Ibyaba ibyo ari byo byose, amafuti yanjye ari yose, ibyo nkora ibyo ari byo byose. None se muka aka kanya urirengagije, njye narakwiyamye kuzana umugore wawe mu biganiro Oya, byanjye nawe. utazongera kumvugira umugore nabi, please. Utazongera kumvugira umugore nabi cyangwa se ugatuma umugore wanjye, we tumukure muri ibi. None se si ubizanye? Ntabwo ari njye ubizanye, niwowe ubizanye. No niba nkubwiye ko nyigukeneye, kuki uzana umugore wawe? Ubwo Ndacyagukeneye kandi urabizi ko mba nagushimishije. Nimba nkubwiye ko nshaka kugenda kugira ngo umugore wanjye ataza kumbura agahangayika. None se ngende iki? Ese uri umugore wanjye nyine, uri umuntu duhuza gutya gusa tugakora wenda ibintu. Nese unyobeye ko ufite umugore? Ako semuke, niba nkubwiye ko nyigushaka, kuki wumva wahita uzana umugore wawe? Urumva umeze ute rero? Sinabikubwiraga ntabyiboneye. Sha, ni ukuri wihagare ko ndi guseka, ariko nanjye nta kundi mfite nabigenza pe. Ako se ubundi gute ugiye kuriya we? Iyaba ari njyewe, umva nkubwire papa, iyaba ari njyewe, uriya mugore tuba tubonanye nari kumukubita kiriya kibuno. Nako reka tubireke, ariko gusa wihangane, wihangane gusa. Ndabibonye nyine umenya ukuri, ubwo nyine amahitamo ni ayawe. Ese kujya kurwana n'umugabo wanjye, ampulisi tukarwanira imbere y'inshoreke cyangwa y'uwo maze kuryamana, ni ukwisuzuguza. Ikindi cya kabiri, ntabwo naba nubashye umugabo wanjye. Ibirenze ibyo, uyumviye amagambo umugabo wanjye avuze. None se kuba ari yavuze bivuze iki? Byonyine Niba birampa agukunda, icyizere kankunda. Erega Tesi, ntabwo uzigira ushaka umugabo uri perfect. Umugabo arakosa. Ntabwo umwanzuro ari ukugira ngo mutukire imbere y'uriya cyangwa turwane. Umva. Ndamukunda kandi urukundo rwanjye ntabwo ndi kurwangiza. Bava ubundi njye nicara nkibaza, kugira ubwonko cy'ababukuvanyemo barabuta. Iyo mpangayitse, umutima wanjye uri gutera gutya, mba nzi impamvu, mba mbizi neza yuko ndi gukora amakosa, ibyo nkora bye Okay, byose. basi tubyirengagize, ariko ntukazane umugore wawe mu biganiro, sibyo? Oya, ntuzongere kuvuga nabi umugore. Aha, ntuzongere kuzana umugore wawe. Twumvikane, ikintu bita umugore wanjye, niba udashaka kujya ucyumva, ninzara mvuga ngo impamvu ziri umugore wanjye, ujye uhita uzumva kugira ngo ntamuvuga kenshi. None se kuki njye mba nakweretse ko nyine umugore wawe, ndabizi ko umugore wawe mufite, niyo mpamvu nayo nkwerekeje kuba nayo nkubwiye ko nyigukumbuye, ntabwo aribyo byari biri gutuma mbwira ukuntu. Ariko wari kureka nyine nkagenda kandi kuneza. Ariko urabizi ko nanjye ngushaka. Nshaka ko mfite umugore. Ariko Niyo mpamvu urihuse. nzajya nihangana nkafata aka kanya gatoya, nubwo ari amakosa mba ari gukora, ariko ntabwo nakwirengagiza. Ariko urabizi ko tubikora tubizi ko ari amakosa, kandi njye nawe turakundana nubwo ufite umugore. Niyo mpamvu amakosa ugomba kuyumva, tukajya n'uburyo tuyitwaramo. None se ubwo ngubwo. Nyine wirakara, ariko nanone. Oya, njye biba bimbabaje. Nese ndabizi ko ufite umugore, tunabikora tubizi ko wari umugore, ariko nyine ukanga ugakomeza ukanda. Ikibazo nanjye buri gihe uko tubikoze ndagenda nkicuza, ariko umugore warananiye pe. Ndego, ujye umenya ko umugore wawe mfite ibyo murusha kandi byinshi. Yego, uramukunda, ariko Oya. Ariko kuba nabikubwiye uko nguko, urabizi ko nanjye ngukunda kandi urihuse. Oya, ntabwo ari Basi ukwihuta. tube dusubiye mu rugo. Oya. Sibyo, bébé? Oya, ahubwo bye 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 bye, urumva? Nawe ubutaha n'ubundi mba mbikora mbizi ko ari amakosa ari umubiri wananiye ako. Bishatse kuvuga ko ushaka no kugenda utansezeye? Uza wansuje, ushobora no kugenda utansezeye. Nagusezeye nanjye, sinavuye mu nzu ngusezera se? Okay. Bye. Basi ongera unsezere nese nuko nsezera. Oya, ndumva sinzi impamvu umutima wanjye uri gutera gutya, ariko nsanga umugore wanjye muyambutse. Nizere ko ibintu bitari se. Nese uragiye? Uragiye, okay. Wowe warabanje urambwira aye ni amabwire ibiki, nkakubwira tuzamubona. Bidatinze uramwiboneye, umufatanye igihanga. Tesi, mbabarira nawe ukomeze kumbwira ibintu maze kubona. Nabibonye, nabibonye. None se Nabibonye. Nabibonye, rekera. Ubona Nyine. kuko biriya bintu bisanzwe binaba cyane. Nyine nabibonye, niba nabibonye. Niba wabibonye, ngende nyine. Ndwane nawe mu muhanda. Cyane rwose, njyewe ubu ngubu rwose ndi wowe nasubirayo. Ntabwo rero uri njyewe mfite Cyose uburyo nkabe bwanjye nkawe. ndi bubitwaremo. Wikomeze kunyibutsa ibyo nabonye cyangwa ngo umbwire ibyo bakoze, ntabwo mbishaka, nta n'ikintu na kimwe byafasha muri buno buzima. Okay. Tesi, basi ndagushimira ko ibyo wambwiye utambeshyaga. Uyu njyewe nta nyungu nabigiramo. Ndagushimira nyine ko utari inshuti igambirira gusenya aho kubaka. Byibuze ibyo wambwiye, nubwo nanze kubyemera, ariko ndabibonye. Ariko nanone umwanzuro wawe urakarishye. Ntabwo nagenda kurwana n'umugabo twashakanye, ntabwo najya gutukana ngo nubahe ku mugabo twashakanye. Hari respect mugomba, sibyo? Reka nataha turabiganira, cyangwa se nanambera imfura azabireka, ariko kujya kurwana, I can, ntabwo nabishobora. Okay, so Vava, rero ndabyumva, wowe amahitamo ni ayawe. Icyiza ngewe ni uko najyaga mbisengera pe, njya mvuga nti Imana izamfashe ubone kuko ibintu nkubwira ari iby'ukuri, wenda utazagira ngo ushaka no gutwara umugabo Tesi, wawe. Basi ndakwinginze, can you hug me? Thank you. Rero wumva ukomeye, wumva ukomeye. Oh baby, ça va? Umeze neza? Yeah. Siko umuntu wagira ngo wari untegereje, wicaye gutya. Honey. Umeze neza? Yeah. Hano hari ikintu nawe nakoze kuko uyu Baby, meze neza. Meze so good. Iyo meze neza. Okay. Nawe ngukumbuye. Wakicaye se tukavuga? Oh, none ngukumva ngukunze. Do you love me? Sorry? Do you love me? Urabizi ko ngukunda kandi mbikubwira buri munsi. I know. Bébé, ariko se nawe nakoze ko mbona utameze neza? Baby, ndagushimira ko nkunda kandi nanjye ngukunda. Ndagushimira ko uri umugabo mwiza. Nyine ndanyuzwe kuri mu buzima bwanjye. Oh. Ni kandi ndabigushimira ko uri umugore mwiza kabisa. Untera ishema iyo ndi mu bandi. Baby, nifuza kukubera umugore mwiza kandi cyane. Ako n'ubundi uri we. Urabona, mpora nifuza buri munsi guhinduka, kubera umugore mwiza, gukunda birushijeho nubwo mpora gukunda. No, baby, it's okay. Kandi urabizi ko nta munsi n'umwe nigeze mvuga ko utankunda cyangwa se ndabizi amakosa ni njye uyahorana, umbabarire. Amakosa yagize. Ntabwo mbizi gusa. Baby, I love you. Kandi nyine gukunda urukundo ruhamye nk'umugabo wanjye. So, Nta mpamvu rero yo kwicira urubanza nyine. Buri munsi iyo turi kumwe mba numva ntekanye. Ndagushimira kuba umuntu mwiza, kudahinduka. Okay baby, ngaho niba unkunda, mbwira ikibazo ufite ukundi kumwe. Oh my God, I'm happy, yeah. Ndishimye ko mfite umugabo nkawe. Baby, nawe nishimira ko nkufite. Uri ishema ryanjye iyo ndi mu bandi, kuko kwirata nicyo kintu kinshimisha iyo ndi kwirata nk'uko nkufite. Nanjye nashatse neza. Babe, mbabara amakosa yanjye. Babe, ni amakosa ufite kubera ko nayo. Baby, ndabizi ko mfite amakosa. Mana nyagasani! Okay babe, tell me, wumva wakoze iki cyangwa ufite aya makosa? Njyewe umugore wawe ndakubwira ko nta makosa ufite, wowe ukambwira ngo nkore amakosa yawe. Ahubwo baby, ndashaka ko dupanga gusohoka muri weekend, tukajya ahantu. Baby, niba hari ikintu ufite ku mutima, kimbwira uko ndi kubibona pe. Baby, uzi ikintu kindi ku mutima? Ndagukunda. Nanjye ndagukunda kandi nzahora ngukunda. Oh, okay. Mutegure amazi tujye muri dushe, nakwiriye ngo dukarabe, mwiteho, murize ibyo kurya. Ndanagukumbura. Yego. Yeah. Kuki kimeze gutya ko? Baby, are you okay? Baby, mbabarira nakubereye ikigwari. Baby, haguruka please. No, reka mbanze. Abeg. Mbanze. Ntabwo nabyemera ko umugabo wanjye apfukamira, ndakwinginze. Baby, please, niba unkunda haguruka, ndakwinginze. Ndakubaha, uri umugabo wanjye. Baby, nibwo ndubwumva umutima wanjye uruhutse. Ni uko ntabwo ibintu nabigumana. Nakoze ikosa mu muntu mubi, mba umugabo w'ikigwari, ariko ntabwo nabigumana muri umutima wanjye. Ntabwo nabasha kubigumana. Ndi umuntu mubi yego, ariko ntabwo nabasha kugumana ibintu mu mutima wanjye, kandi birandemeye, ndetse buri munsi, apana uyu munsi bwonyine. Narahiriye Imana yuko ntazongera kubikora, biranga ndongera ndabikora, kuko ninjye nabonye yuko kutabyicuza bidahagije. Nabonye yuko kuterura ngo mvuge ibyo nakoze n'amabi yanjye bidahagije, kuko ejo nakongera nkabikora. Ariko ubwo bigiye kungora, kabone nubwo nakura, ariko ndaza gusigara numva basi n'Imana yambabariye. Ntabwo nshobora kwizera ko Imana yambabariye ntabikubwiye. Baby, Baby. mfite isoni zo kuvuga ibintu, ariko reka mfite kubivuga. Baby, I know. Ndabizi. Baby, uzi ibiki? Baby, ndabizi unca inyuma. Baby, haguruka. Wanjye ukabiceceka, ukabyimisha, nkaza ukanyereka ko nta cyabaye. Buri munsi, buri munsi ndabona ko wagira ngo hari ikintu uzi ariko ukabimisha. Baby, uri umugabo wanjye. Nta mugabo. No, basi please. No, wipfukama baby, ndakwinginze. Nanjye ndapfukamye basi. Niba hari aho nakubereye umugore mubi, Oya. nakubereye Habe n'umunsi n'umwe. Niba hari aho nahindutse, basi mbabarira, ndakwinginze. Habe n'umunsi n'umwe ugeze. Okay, basi haguruka. Ntabwo. Ntabwo ukwiriye gupfukamira umugore wawe. Oya. Ndagukunda, ndakwizera. Ibyabaye byose ni amakosa wakoze, ariko wemeye guhinduka. Baby, nta nubwo nanakubwira ibyo nakoze. Ndabizi bébé, narakubonye inshuro itari imwe. What? Yeah. Ariko nyine nk'umugore ngomba guca bugufi, nsabwa kukubaha no kugukunda ndetse no kukugandukira. Bébé, naguciye inyuma inshuro itari imwe, ndetse nkicuza nkumva ko ntazongera kubikora, ko narongeye. Bébé, I know, ariko ntabwo ukwiye kumfukamira. Niba umutima wawe ugucira urubanza, wemera guhinduka ukambera umugabo mwiza, birahagije. Baby, biragoye kwizera ko wambabariye. Ah, ah. Kugira ngo mbyizere ni uko wasubiza guhaguruka nkaguma mfukamye imbere yawe, Oh my God. kugira ngo nkwereke Baby. ko naciye bugufi. Baby, no, uri umugabo wanjye, hari icyubahiro ngomba. Ntabwo ugomba gupfukamira njyewe abeg. Basi nyumva ko nakubabariye kandi ndakwizera, sibyo? Ndabizi ntabwo bizongera. Kuki Imana yampaye umugore ufite umutima wa zahabu nkamubera ikigwari, nkamubera ikigoryi? Baby, ntabwo uri ikigoryi. Uri umugabo mwiza, uri umugabo uzi inshingano ze, uri umugabo ukunda umugore we. Urankunda, ndabizi. Baby, nyemera nicuza ibyaha nakoze. Baby, no. Haguruka. Please. Basi nyemerera Baby, ngusezeranye. haguruka. Basi nyemerera ngusezeranye ko ntazabyongera. I trust you. Haguruka. Kandi uri umugabo mwiza, wumva ukomeye, wumva ko ngukunda. Yeah, ni wowe mugabo nasengeye. Baby, ntabwo nzongera kuguca inyuma, ntabwo nzongera gutuma iriranirira na rimwe mu maso hawe. Nanjye nzakomeza gukorera umugore mwiza. Kandi nyine tuza, uri umugabo wanjye, ubwo tugiye gukora douche. Baby, nkuri ikibazo, ndawukunda.